intambara eshatu umuntu arwanira Kanani. Nikavuga ngo nubwo amaguru ari kuruha, nubwo ibitekerezo biri kuruha, ariko hari iyo navuganye nayo kandi sivuga amasigara cyicaro no kubikora izabikora. Ndagira ngo nkwibutse ngo Goliyati ntiyavutse wenyine, ariko turashimira Imana yuko abavukanye nawe naho baturwanya naho baba baremereye, we icyabakora abashaka nukugira ngo usubire inyuma utajya Kanani, udafiringa kuba muri Kanani, ahubwo usubire inyuma ukajya kongera gutangira ukarira ayo warigeze kurira. Amazina nkuko bayababwiye ni Pastor Flavie Nyampinga, guturuka muri Czech i Kanombe. Gutegeka kwa kabiri igice cya 11 ahere ku murongo wa 8 ageze ku murongo wa 12. Dusome gutegeka kwa kabiri igice cya 11 duhere ku murongo wa 8 kugeza ku wa 12. Nicyo gituma mukuriye kwitondera amategeko yose mbategeka uyu munsi, kugira ngo mugire amaboko mujye mu gihugu mugihindure, nicyo mwambuka mujyanwamo no guhindura, mubone uko muramira mu gihugu Uwiteka yarahiye basekuruza wanyu kubaha, bo n'urubyaro rwabo, igihugu cy'amata n'ubuki. Kuko igihugu ujyanwamo no guhindura kidahwanye n'igihugu cy'Egiputa mwavuyemo, mwabibagamwe imbuto zanyu zikavomerwa n'umuruho w'ibirenge byanyu nk'uko umuntu yuhira umurima w'imboga. Ahubwo igihugu mujyanwamo no guhindura kirimwo imisozi n'ibikombe, kinywa amazi y'imvura, ni igihugu Uwiteka Imana yawe yitaho, kandi Uwiteka Imana yawe ihora igihanze amaso ihereye ku itangiro ry'umwaka ikageza ku iherezo ryawo. Mwakira ijambo ry'Imana. Amen. Tugiye gusoma no mu Bacamanza igice cya mbere umurongo w'8, turahera ku murongo w'8 tugeze ku murongo wa 11. Titre y'amagambo iravuze ngo Kalebu ahindura ibihugu yahawe. 8 haravuze ngo maze abayuda batera i Yerusalemu, barahatsinda, baraharimbuza inkota, batwika uwo mudugudu 9. Maze abayuda baramanuka batera abanyakanani bo mu gihugu cy'imisozi miremire n'abikusi nabo mu bibaya 10, kandi barongera batera abanyakanani bari batuye i Heburoni. Kera i Heburoni hitwaga Ikiriyalituba. Maze banesha Shishayi, Ahimani na Turumayi. Komera Yesu mu mashyi. Amen. Haleluya. Tugiye kuganira ku kintu cyitwa intambara eshatu umuntu arwanira Kanani. Muri kubyumva? Intambara eshatu umuntu arwanira Kanani. Ni byinshi ariko nafashemo izo ngizo eshatu. Amen. Nagira ngo nkubwire ngo Kanani si mu ijuru. Amen. Ushobora kumbwira ngo itari Kanani uburi muri Egiputa, ubukiri muri rwa rugendo rwo kwisubiramo, ubukiri muri bya bindi byose. Amen. Haleluya. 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 Batubwiye imibereho yo muri Egiputa, uburyo umuntu yizengurukaho, uburyo amaguru ye ari yavomerera umuruho we. Amaguru ye ni yavomerera umuruho we. Ariko Imana ikaguha amasezerano, ayo masezerano ukayicaramo ukavuga ngo nubwo amaguru ari kuruha, nubwo ibitekerezo biri kuruha, ariko hari iyo navuganye nayo kandi sivuga amasigara cyicaro no kubikora izabikora. Sema haleluya. Abisiraheli barayizengurukaho, bamara imyaka myinshi bari muri iki gihugu, bararira, baratakamba, baraniha, igishoboka cyose baragikora. Ariko uko bakoraga ibyo byose, Imana ikururuka ikababwira ngo igihugu mbajyanyemo nubwo mubabaye, nubwo mufite agahinda, ariko igihugu mbajyanyemo ni igihugu cy'amata n'ubuki, ni igihugu mutazongera kwishyura amazi, muzajya munywa amazi y'imvura, nta essence muzagura, ubuzima bwose buzaba bworoshye.
haleluya. Uko imana ibasezeranya, Shetani ntiyigeze yishima. Hari ukuntu kera wasengaga ukumva kuba uri umukobwa nicyo cyari kiremereye. Have nta kintu cyatuma uva imbere y'Imana, kuko uva mu bukobwa ugasanga kuba umumama ugatangira gusengera kubyara, wagera mu kubyara ugasengera minervare, bikubwira ngo haracyari imbaraga zikurwanya. Haleluya. Niyo mpamvu ubu udakwiriye kuva imbere y'Imana. Haleluya, haleluya, haleluya. Noneho mu bintu twabonye cyangwa se twize, tuzi umugabo witwaga Goliyati. Yego, Goliyati yigeze atangira Abisiraheli ubwo bari bashaka kwambuka ngo bakomeze bagende bajye gutsinda. Ahagararamo ahantu hagati aravuga ngo umuntu wumva ko ari umugabo naze turwane, noneho Abisiraheli Imana yacu twebwe abanyegiputa niyo izaba Imana yanyu nimuramuka mudutsinze. Amen. Data ngo abyitegereze abona yuko Abisiraheli badafite imbaraga zo kuzagurukira Goliyati ngo bamutsinde. Yemera kohereza Dawidi wagaragaraga nk'usuzuguritse ariko abitsemo Imana. Haleluya. Dawidi araza arwana urwo rugamba ararutsinda, Goliyati ava mu nzira. Amen. Ndagira ngo nkwibutse ngo Goliyati ntiyavutse wenyine, ariko turashimira Imana yuko abavukanye nawe naho baturwanya, naho baba baremereye, imbaraga bafite zose, tufite Imana ibasha kuduha imbaraga zitsinda ibyo bihanda, zitsinda izo mbaraga, zitsinda sekibi. Iyo duhagaze neza mu Mana tubasha gutsinda ibyari bitwatambitse byose. Haleluya, haleluya. Muri ibyo bihanda twabonye harimo igihanda kimwe cyitwa Shishayi, usomye hano mu Bacamanza. Amen. Uyu Shishayi we nta kindi akora. Amen. Hano birasaba gutega amatwi kugira ngo ubashe kumva. Amen. Shishayi ni igihanda cyangwa se ni intambara urwana igihe wari ugeze mu bisubizo, ibisubizo akagenda agahagarara muri bya bisubizo kugira ngo agusubize inyuma muri Egiputa. Mwari mubizi? Haleluya. Shishayi ikintu akora, araza akagutesha icyo bita indangagaciro, ukabura indangagaciro za Gikristo, ukabura n'indangagaciro za Kinyarwanda, byibura zakuzuzanya. Amen. Ariko Shishayi ahagarara hariya akakwereka yuko we icyabakora abashaka nukugira ngo usubire inyuma utajya i Kanani, udafiringa kuba muri Kanani, ahubwo usubire inyuma ukajya kongera gutangira ukarira ayo warigeze kurira. Amen. Wigeze urira ushaka akazi, iyo Shishayi we agusanga mu kazi akagutererayo kugira ngo wongere ugaruke mu bushomeri, wongere urire. Haleluya. Ariko turashimira Imana ko yaduhaye imbaraga zishobora kurwanya Shishayi. Haleluya. Ntitugipfiriye aho dayimoni yifuzaga ko tuzapfira, ntitugipfiriye muri bwa buzima Shetani yifuzaga, kuko dufite Imana ishobora. Haleluya. Uyu munsi umuntu ashobora kukuguriza nka miliyoni imwe, arabishaka yuko mwakorana business. Amen. Wowe wayibona ukavuga ngo wenda kubera yuko atuye kure, reka murangize nzamubwire yuko ntayo nigeze mbona. Amen. Cyangwa se mubwire ko nayo yamaye, na proof ihari. Amen. Nyamara nakagezi Yesu yaragufukuriye kugira ngo utangire mukorane, ejo azohereze n'izindi 10. Ariko kuko Shishayi yahagaze akaguhagarara mu bitekerezo, wowe ukarebera muri twa tundi duceye ubona, tukagomera umugisha wawe wari ukuri imbere. Ariko turashima Imana ko dufite imbaraga zo kurenga icyo cyiciro. Haleluya, haleluya, haleluya. Umwanzi wa icya kabiri turebe umugabo witwa cyangwa se intambara ya kabiri ni intambara y'igihanda cyitwa Ahimani. Yego, uyu Ahimani we nta kindi kintu akorana nacyo, akorana n'ikintu cyitwa umuryango cyangwa se ingo. Ariko reka mvuga umuryango. Amen.
iki ni igihe wamaze kubaka urugo, wamaze kugera mu rugo, byari byiza ndetse wari unaryohewe kuba mu rugo, waje mu rugo ukunzwe, ariko wahagera akaba ari cyo gihe intambara zikuvukira, ukumva gushaka wabireka, ukumva wabivamo, ukumva washakana, ukumva nturyohewe wajya gushaka n'ahandi, ikaguhagurikiriza umukecuru ugatangira ukagira intambara n'umukecuru, nyamara uwo mukecuru ukibagirwa yuko umurusha imbaraga ziri fizike, umurusha n'imbaraga zo gusenga. Wowe wajya ureba ntumenye ko Imana yamuhagazemo, ugahora wumva ugiye kurwana n'uriya, ariko Imana yakitegereza ikagikubonamo ubutsinzi, ikabona ufashe amasengesho, ikabona uje guterana, yaguha imbaraga zo gutsinda uriya mukecuru, zo gutsinda uriya mushiki. Haleluya! Wowe ukavuga ngo kuva banyanga reka mbivemo nigendere, n'ubundi ntibankunze, have. Haleluya, haleluya. Hagarara umenye ikirimo kikurwanya. Amen. Ubundi tuzi ko umuryango washatsemo, cyangwa se umuryango washatsemo mu Gifaransa bawita belle famille. Hanyuma abamama b'umutware wawe nibo ba belle père na bon père na belle mère. Sorry. Yego. Nukuvuga ngo abashiki b'umugabo usanzemo nibo ba belle sœur. Yego. Turi kujyana. Abakuru be n'abarumuna be nibo ba bon frère. Ariko shetani yarangiza ikakwereka ko abo ngabo ari bo batakiri bere, bahindutse move. Amen. Wowe numenye ko hari imbaraga yabahagurutsemo, ufite ububasha bwo kuyitsinda, ufite ububasha bwo kuyirwanya. Hari abamaze kuyitsinda, Yoshua yarayitsinze ngo atsinde icyo gihugu. Haleluya. Igihe kirageze ngo wambare imbaraga zo kurenga bakurwanya, urwanye ikibibatera. Haleluya, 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 haleluya. Birumvikana zigomba kuba nkeya. Amen. Ariko iki ni igihe cyiza cyo kugira ngo umenye imbaraga uri mu rwana nazo. Amen. Tukomeze n'igihanda cya gatatu. Icya gatatu twabonye kitwa telmaye. Amen. Haleluya. Iki ni igihanda giterwa n'umwuka w'ubunebwe. Amen. Giterwa n'umwuka w'ubunebwe. Nukuri muri weekend ukaba nta kibazo wari ufite, ariko byagera ku wa mbere ngo mfite hangover. Ku wa mbere nibwo umwana yarwaye byari byo. Sibyo, hakavuka impamvu zituma utari buze kujya muri kakazi. Wowe wakwitegereza ukajya ugira ngo ni ikibazo cyavutse, ni umunaniro, ni imbaraga zo, ndetse hari n'abantu bazi kubitekinika bakavuga ngo hari imbaraga banyoherereza ngo zituma nanirwa buri gihe iyo ngeze mu kazi. Ariko uyu ni umugambi mubi shetani akoresha kugira ngo aguteze discipline nkeya mu kazi, bakwirukane mu kazi, usubire inyuma ujye kongera gusengera akazi. Hari umuntu uri hano uvuga ngo ndimo ndasengera akazi bwa kabiri, wakigeze uyu munsi ukaba utakakikarimo, uze gucunga imbaraga yo kurwanisha. Haleluya, haleluya. Kandi izi mbaraga ntimuze gutekereza ko zoroshye. Izi nizo mbaraga zafashe umugabo witwa Dawidi igihe abandi bari ku rugamba barimo barwana. Wesha telmaye aramutera, aramubwira ngo wibyuka ngo ujye ku rugamba, ngo ahubwo komeza wiryamire. Igihe kigeze ngo mu masaha y'isa 9 abayuda bari bazi neza ko ari isaha yo gutambira Imana, bari babifite muri bo neza, ndetse Dawidi we yarabizobereye. Ariko ngo isa 9 igeze ngo arabyuka, atangira kuzenguruka, atangira kugenda hejuru y'inzu, ngo arimo atambagira, atangira gutambagira mu masaha yo gutamba. Uko arimo atambagira, telmaye abuhamagara mugenzi we, aramubwira ati ngewe namaze kumufata, none wewe haguruka uzumutesha indangagaciro. Dawidi bihe muri we byo gusenga biba birashize. Arangije amaze kubyitegereza ngo uko atambagira hahandi hejuru mu isaha yo gutamba,
rugamba ngo abona umudamu wari uvuye gukaraba, amwitegereje ngo arabaza ngo ni uwande, baramubwira ngo ni umudamu wa Uriya. Yari abizi neza urugendo yagendanye na Uriya, ngo akimwitegereza ngo arababwira ngo nimumunzanire. Bakimara kumumuzanira, nyuma y'igihe gito babatumaho baramubwira ngo nyine ibyo twakoze byabyaye umusaruro. Umwami bimutera ipfunwe, bimutera n'ubwoba, kuko yari abizi neza ko uyu mudamu umugabo we babanye nk'inshuti bikabije, ko kenshi na kenshi ni nawe wajyaga mutwaza intwari iyo bajyaga ku rugamba. Ariko ntiyatinya kumuhamagara ngo amuvane ku rugamba igihe Abisiraheli bamerewe nabi, igihe Abisiraheli babona bimbwira urugamba rukomeye, bamukurayo kandi ari umugaba w'ingabo. Agaruka mu rugo azi ko aje kwitaba umwami. Akimara kuhagera, Dawidi aramubwira ngo noneho ngo turavugana mu gitondo, genda ubanze urarane n'umugore wawe. Undi akimara kubitekereza ngo abwira Dawidi, aramubwira ngo bishoboka bite ko nasiga ubwoko bw'Imana ku rugamba nkaza kwiryamira n'umugore wanjye? Ibyo bintu sinabikora, sinahemukira Imana bene ako kageni. Amakuru agera kuri Dawidi mu gitondo yuko atigeze aryamana n'umugore we. Arangije aravuga ngo ubwo asubiye ku rugamba mumutange mu rugamba apfe. Baramutanze arapfa, biremera. Ingabo z'Imana ziratsindwa automatically, ibintu bitigeze bibaho mu Bisiraheli. Imana ibyitegereje iravuga ngo aka nagasuzuguro k'indenga, aka nagasuzuguro k'indenga kamere. Nibwo yohereje umuhanuzi aramubwira ngo genda uvugane na Dawidi. Amen. Haleluya. Ramubwira ngo watinyutse gutanga umugaba w'ingabo, ngewe yatinya ate kuntanga mu maso y'Abisiraheli? Aramubwira ngo genda kandi ugire ubwenge. Turimo kuganira ku ijambo ryitwa ubunebwe. Kenshi na kenshi uzananirwa guhagarara aho Imana igukeneye mu gihe nyiri nyacyo, ariko mu gihe kidakenewe uzicara mu kagambane, ugambanira uwagukundaga, ugambanira abari inshuti zawe, ugambanira abari kugukorera ibyiza, kuko wahagaze mu mwanya utariwo. Abandi bazafata ibihe byo gusenga, wowe aba ari wo mwanya unanirwa kuza gusenga, ariko umwanya wo kugambana ububone, umwanya wo kureba filime ububone, kuko uri gutekereza ngo naga filime n'ibitoya, ariko mu isi y'umwuka wamaze gukora ikintu kiremereye. Haleluya, haleluya. Ndagira ngo uze kwisuzuma, urebe bimwe na bimwe ukora, cyangwa se urebe rimwe na rimwe ingaruka z'ibyo uhura nabyo, urebe ko nta ruhare wabigizemo. Haleluya. Usanga hari uruhare wabigizemo, uhaguruke tuze gusengana. Haleluya. Uze kureba nimba ibyo waguyemo suko utari kuba warageze mu bukwe, ariko gihe cyo kugera mu bukwe hari ibyo wakoze ngo ugere mu bukwe birakunanira. Haleluya. Atari uko Imana itagusezeranyije icyo gihugu. Haleluya, haleluya. Ariko tugize amahirwe, twongerewe umwanya wo kuba twakongera kwisubiramo, wo kuba twakongera tukamenya ibihanda byaturwanyaga, byo kuba twakongera tukamenya intambara twarwanaga nazo, kugira ngo twongere gufata icyemezo. Haleluya. Urahari ngo uhaguruke dusenge. Haleluya. Haleluya. Reka nsabe mwarimu yigira imbere aze asengera abo bose bisubiyemo, bagasanga nabo bahuye n'ibi bihanda, bigatuma bava mu mahirwe Imana yari yarabahaye, bikabasohora mu gihugu bigezemo, bakagaruka bagasubira hahandi bakaneshwa. Zamura ikiganza cyawe dusenge. Imana, Mana data wa twese, murengeze ubugingo, tumaze kumva ijambo ryawe Kristo mwami,
tumaze gusobanukirwa nuko data twese ari we Mana itabara kandi Mana itanga. Ubwo navuganaga data wa twese n'umugaragu we mu gitondo, namubwiye ijambo rikomeye, ndamubwira ngo ucyambaye umwambaro w'urugamba yere kwirata nk'uwikura amatabarutse. Kandi data wa twese kubwo abagaragu bamaze kumva ijambo ryawe, basanze barashatse kwiyambura umwambaro w'urugamba, ariko bamaze kwisuzuma bagarutse ku rufatiro. Niyo mpamvu nanjye mbingingiye Uwiteka Imana ngo bakureho ibirego byose dayimoni yabaregaga, bakureho urubanza rwose Satani yabaregaga, ubahagarike ku munara wawe, wongere wafate ukuboko, kuko wafashe nawe uzabasha kubavuvura mu biganza byawe. Imbaraga zose zabasubizaga inyuma zicike. Uhereye none abakira imbaraga, uhereye none abakira imbaraga Yesu Kristo, kugira ngo babashe kunesha, ubarinde gusubira inyuma. Ahubwo Mwami Imana, uhereye none aha bazaragwe gakondo mu ijuru. Kandi ubwo tuzaba tugeze muri cya giterane, nabo tuzabone dufatanya guhimbaza Imana, tugukomeye amashyi menshi cyane mu izina rya Kristo Yesu. Amen.